Ndagira ngo mugire icyo muvuga ku bantu bagenda bahagarara u Rwanda muri siporo bagasigara muri ibyo bihugu. Muratubwira niba mwumva hari n'icyakorwa kugira ngo icyo kintu kibe cyacika. Biteye agahinda, bikojeje n'isoni. Byigeze kubaho mu myaka yashize, hashize nk'imyaka irenga 10, ubu nibwo nongeye kubyumva. Kera ubundi abantu baragendaga bavuga ati: "Ngize Imana ngeze ahantu," atekereza ko ari heza, atekereza ko hari ibyo atabonaga iwabo. Ariko uyu munsi iyo urebye u Rwanda, ibintu dufite mu Rwanda ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo mu mahanga. Wenda twebwe biracyari bike. Kera mu mahanga wajyaga ukareba etaje ya niveau zirenga 20, ukavuga uti: "Ibi bintu ni ibiki?" Bikagutangaza. Ariko mu Rwanda zirahari nubwo zaba zikiri nkeya. Kera wagendaga kuri tapis roulant abantu bikabatonda, kuri aéroport irahari, no mu zindi nyubako muri Kigali zirahari. U Rwanda rufite umutekano, u Rwanda rufite amahoro, u Rwanda rwita ku rubyiruko, cyane cyane nka bariya bashyiriweho minisiteri bareba. Ubuyobozi bw'igihugu burashyira imbaraga kugira ngo urubyiruko rubeho neza, rwitegure neza no kuzasigara ruyobora iki gihugu kandi bagize uruhare mu kucyubaka. Navuga ko biteye agahinda. Icyo rero navuga nk'ingamba, n'igihe cyose n'ubundi nyakubahwa minisita afata umwanya akaganiriza abakinnyi iyo bagiye gutembera, nako mu marushanwa nk'ariya. N'ubu yarabibabwiye: bitware neza, bitwararike, bitware neza mu kibuga, batahane intsinzi, ariko ntibanagire imyitwarire isebya u Rwanda. Navuga rero ko bariya batatiye igihango bagiranye n'u Rwanda, rwemera ko bajya kuruhagararira, ariko banatatiye impanuro minisitiri yabahaye igihe bagendaga. N'ubundi umuntu ntawe umureba mu mutima. Hari abagiye baragaruka, ingero zirahari. Ba Rwatubyaye yagiye wenda yumva ashobora kubona imibereho iruta iyo mu Rwanda, ariko asanga ntabwo ariko bimeze, aragaruka. Bajya bigira no ku bandi. U Rwanda rufite byose, kandi icyiza ni uko iyo agiye guhagararira u Rwanda n'ubundi ntabwo ari ubwa mbere aba agiye, nako ni ubwa mbere aba agiye, ariko ntibibe ari ubwa nyuma. N'ubundi bahora bagenda. Twumvise bidukojeje isoni mu by'ukuri, ntabwo twabishimye.